Nawe namere se tike isubira Rusizi, aza no kunesha umutwe. Wambwiye ko wakize. Sinzi uburyo ageze hano. Wambwiye ko wakize se, none ubaye umukozi ute? Simva nonaha. Ubaye umukozi ute? Wambwiye ko Kado. Neza. Nzana icyo gikapu. Agapfobije akagize gatoya. Buri nitwa Ndogo, ntabwo nitwa Kadogo. Ubu akagize gato cyane. So Kado rero ngenda ngiye. Ngiye safari. Yego. So nizere ko urasigara hano neza, sibyo? Yana kabisa, ndarwita nguko. Si bya bintu byawe byo kuzana inshuti zawe, kuza kwangiza ibintu n'icyo kuba umuntu adahari, nizere ko utazabikora, sibyo? Usigaye kuko nk'umuntu mukuru kandi urebere, sibyo? So ninze rero ushobora no kuzaguhemba, nta kibazo. Ubu ngubu ni urwanjye, ngiye kurukontorora. Sawa boss wanjye. Wambaye neza boss. Sawa sawa. Wasandushidikana wabaye. Ako musetse n'abana. Umupaturo ni byiza. Mbashaka do. Sanira icyo gikapu ngende. Neza neza mbaye Bill Gates. Inzu yose yabaye iyanjye. Yose, yose, yose. Ndayikoresha icyo nshatse. Ko boss andusha ikirenge, sinabwo wabibona ko itankunda. Nimunyamunya. Akora kino gikandagizo ndagatora mama. Hamagara ko chéri wanjye. Se none ndahera kuwuhera. Mbere kuri abanyarusizi twavanyeyo bakagafata. Shuwa shuwa. Azasereka mbere kuri vava. Vava. Ariko Vava TV show. Allô? Oui. Ah, mon bébé. Umeze ute? Ni sawa chéri wanjye. Naho ubundi buriya ewana amakuru se ni meza. Amakuru ni meza chéri nango. Akose ko. Umva se. Sha noneho nayabonye kabisa. Wansanze mu rugo se. Amaki? Amafaranga. Wayabonye? Nayabonye ngo dusangire noneho ewana. Bimwe najyaga nkwirwa nkubeshya, none ubu byaciyemo. Reka nkubwire, ubwo nyine urangurira inkoko. Inkoko. Urangurira inkoko. Ko ndi mu rugo se ubu Irahari se kantakare cyangwa ntayihari? Ndayishaka nta kibazo. Nawe mbwira ngo urayishaka, mbwira niba ihari cyangwa niba ntayihari. Nkirahari chéri wanjye. Yego, inkoko ihari, mu minota 2 ngaho nkugezeho nonaha. Fata moto ndayishyura nta kibazo. Sawa. Ko mbona agira amahane. Ni inkoko ndayikura. Ndabura ko nayiguze igahita iguruka igipangu. Ko nta kibazo. Nandihagararaho. Ndihagarara nta kibazo. Ajye kubita gahoro urupangu ko ari urwanjye rwaba ari urwanjye. Sha, ko mbona usa neza ra? Usa neza se biki? Urasa neza neza nk'ibido. Umeze ute? Ah, ni sawa papa. Wewe mwana we wa Chelsea. Tulawansi. Ahangaha niho ugomba kwicara. Marayika. Marayika wiki. Urasa nk'ururabyo neza rwose. Reka dange. Ubu nanjye noneho uruyuki. Uruyuki? Uruyuki kabisa. Uruyuki se ko ruturura, rukwirirwa ruturura ku bigori? Oya, ruraza kujya guhova ku rurabyo. Inkoko se wambwiriye? Harya inkoko nyine nayiguze. Ko ndeba ufite imitoma Oya, myinshi. inkoko nayo, Iri inkoko he? irahari. Iri. Iri he? Akantu ni keza. Kari kakandi cyagiye nakuguriye. Byare. Byare. Mbona nakuguriye wagashyize hese. Ko mbona n'ubundi kagasa nabi. Ntabwo ariko. Usa neza kabisa. Nyine inkoko iri hehe inkoko wambwiye? Inkoko nayizanye ariko Uramamagaye ngo ninze ngo untemo ngo ninze ngo Ndagutama ariko. Mpereza nyine ibyo wahamagariye. Ndagutamo. Reka kunzana. Ndumva uyishaka. Kuyaza Ndayiguha. amafuti. Yizane nyine iyo nkoko. Niko. Ndayiguha rwose. Iri hese? Ndayigukubitira mu nzu. Nyine iri hehe Urumva ko aricyo ndi kuyiguha. kubaza? Ndayiguhata tugende. Tugende. Ngwino mu Upfa kuba wayikoresheje n'ifiriti. Cyangwa uri kubeshya. Harya ngwino nta kibazo. Ngwino mbanze Nyine nkwereke iri ibyo hehe? nagezeho. Ngwino hano mu nzu nkwereke ibyo ibikorwa byanjye. Ibyo nagezeho. Ibi ni byo wagezeho se? Wabibonye? Yes. Murambona gute se? Ndabona umeze neza. Mwana ameze nk'umwuzukuru wa Bill Gates. Bill Gates se ni wowe? Ntabwo ntabwo muzi. Wapi? Ni uwahe se Bill Gates? Ni uwari haruguru kurya nyuma. Kurya nyuma he? Haruguru. Reka da. Reba televiziyo mfite. Ndabona ari nziza atari na rinini cyane. Mbanze mwakire. Mwakoze iki? Kandi wampamagaye ngo ufite inkoko? Yizane nyine nayo turye. Mbanze mwereke mbere yo kubikora. Mbanza muha amazi wanjye. Ndanywa amazi se ntariye? Ganza umwe. Nakunanira ndayinywera. Yinywere rero. Unyweye dukeya se? Ntabwo nyashoboye. Ndayinywera. Nazanywe no kurya inkoko, ntabwo nazanywe no kunywa amazi. Nzi ko zanywe n'amaguru. Nazanywe n'amaguru nyine, nza nje kurya inkoko. Okay. Iri hehe se inkoko? Inkoko zaratayitetse. Yesu, imara amasaha angahe bayitetse? Ubwo nzi ko yanagurutse. Ahubwo se Asanga ari ntayo. Iraharagaza ubwo. Iri he nyine? Ikibazo cya rero uracyagira inda nka kera ubundi. None ntayigira. Ko mbona Wahamagaye umbwira ngo nje kurya inkoko. Nuri kumpa amazi. Amazi se njye nayabuze? Hano harimo inkoko zingahe? Nyine ubona naje ntayo nanyweye. Hano harimo inkoko zingahe? Nta n'imwe irimo. Zirimo nyinshi. Ziri hehe se wasizemo? Mbona indimi zagira ngo zijyanye n'amababa. Mbambwiye icyo wampamagariye untesha umutwe njyewe. Icyo naguhamagariye. Ase kuki ugira amahane mwana? Nanze ko yaretse ugeze i Kigali. Mwese wampamagariye iki nyine? Naguhamagaye nyine ngo uze tuganire. Tuganire iki se? Twishime. Tuganire iki? Turye, tunywe. Nyine sa niyo nkoko nyine nshaka. Kandi kubaza icyo wampamagariye se ukagereka akaguru ku kandi. Umukozi nawe azi aho bigeze. Reka da. Wajya mu gikoni se ukajya kumurebayo? Ni ngombwa ngo umuhamagare kuri phone? Ndamuhamagara. Ntabwo wabusaba bose bajya bajya mu gikoni. Muhamagare rero. Rugeze sha. Ngo nibwo kijya kuyizana ku isoko? Ariko akumva karagwira cyagira imitwe. Njye nanze ko wagiyeyo kare. Kandi umbwiye ko ari mu gikoni. Numvaga ko uri mu gikoni wamaze no kuyipfura byarangiye. Byihutishe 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 rwose, umushyitsi wanjye, chéri wanjye hano ameze nabi, arashonje. Ngo ari hese? Ari ku isoko. Ariko noneho ndarakasamo twari mu isoko kandi wambwiye ngo bayizanye. Sawa, banguka, Birahari kuri banguka. phone wampamagaye umbwira ko ihari. Kwari kugira ngo wihute, ariko n'ubundi iraje. Neza neza. Kadogo besha, ni ibiki ndi kubona hano? Ubu dukomeje gatoya, urabona hano Wait, muri Kadogo. Matayo. Kadogo, ni bana? Yego. Uyu nguyu. Oya, ndashaka kumusobanurira ko wambaye imyenda yanjye. Ese wambwiye ko hano ni iwawe bakwita Kadogo? Kadogo, none aha mvuye hano, uzanye abashyitsi bawe hano utangiye no kwambara imyenda yanjye? Oya, nyine nandi kumusengera. Oya, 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 bireke. Usengera ndetse kandi wambwiye ngo hano ni iwawe. Kadogo, wa mushenzi, unyambara imyenda gute? Uyinyambara imyenda gutanga nakubwiye none nje kureba pasiporo yanjye nyibagiwe, nsanzwe unyambaye n'imyenda yanjye. Pasiporo. Uyu ni uri hano? Uyu ni umukozi w'Imana, asengera haruguru kwa Ntuza. Hanyuma mwe murasengerana? Nandi kumwigisha ijambo ry'Imana. Oya. Mwana uzande kwambwiye ngo nzi uburere. Uretse. Umukozi w'Imana. Uretse mwe, muretse kurwana iwanjye, uretse mwe, muretse kurwana iwanjye mu Tegera vuba nitahire, tegera wa rwose we nawe mumpereze tise nitahire. Iyi mboma ivuze ko ari amateleviziyo ari ayayo minsi ngenda kutiha njye nereza. Reka ari ibyanjye. Nereza tike nitahire. Ndapfuye bosi. Aha twavuze ko iwawe habaye kwa Bosi, shobuja, habaye kwa shobuja gute? Habaye kwa shobuja gute? Uba wa rwose we nawe ntabwo uzi ibyo navuganye nawe. Namereze tike isubize urusizi aza no kunesha umutwe. Wambwiye ko wakize. Sinzi uburyo ageze hano. Wambwiye ko wakize se none ubaye umukozi gute? Simva nonaha. Ubaye umukozi ute? Wambwiye ko uri umukire Ubu iwawe. ubahe? Hano iwawe uri kumbwiye iki? Nahizanye. Wakuye hehe? Ndahizanye, hereza tike none ahangaha sinsengana nawe, sinteze. Ni Satani yarema. Musohoke iwanjye, musohoke iwanjye. Sisengana nawe. Sohora umukobwa wawe. Ndaza hano baye tike. Bosi yamuhaye amafaranga. Bosi yamuhe, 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 yamuhe ya amafaranga. Ntayimpereza nyine tike. Yamuhe, yamuhe bosi, yamuhe. Ngeze Rusizi igeze n'amaguru. Oya, yantutse. Subira. Yaranakumira ko na telefone yawe ayijyana. Ndasubira n'amaguru. Uretse hano ni iwanjye, uretse wowe ufite. Wambwiye ko ari iwawe. Oya. Yavuze ngo aranyiba. Umva Ndava iwanjye. hano mubaye tike. Umva. Hano wambwiye ko ari iwawe n'isi televiziyo ari izawe ibyo wagezeho. None se ko ashaka kubitwara? Witonde, hano ni iwanjye, ntabwo ari iwanjye. Wambwiye ko ari iwe. Wambwiye ko ari iwawe. Musohoke hano, musohoke. Dusohoka. Musohore. Tujyahe? Ndasohoka no mubaye tike inzozi. Musohore. Rusizi ngewe. Bosi yamuhe. Kadogo. Niwe wankuye. Nishyura amafaranga. Rusizi none Cyanze wambaye gutya none hamvuye no Oya. Ubundi ni wowe nyir'urugo, ni wowe nyir'urugo. Mpereza tike nsubize Rusizi ngewe, urayimpa ndapana kuyima impereza. Uyu ni umugore. Ndava mu rugo rwawe nza kuba nakubonye, ni wowe nyir'urugo. Mpereza tike, nta kintu numvikana nawe. Mpereza tike. Buriya aza nawe ashaka. Yimereze, mpereza, zana. Mfashe nkabona kwibya, hano ni iwanjye. Nshaka tike, sinsoka hano utayimaye, yimereze. Satani noneho yavuye. Yimenye. Tubuza tuzana gwa amafaranga. Nyine yimpereze, yimpe. Njyewe nakwibye. Kadogo. Mpereza tike. Urabona umukobwa azanye. Ni wowe Ntabwo ari nyir'urugo. njye namuzanye. Murasohokana. Ntabwo ari njye namuzanye. Urama tike nsubize iwacu. Hano ni iwawe cyangwa ni iwanjye? Nawe nyine ni wowe, ni wowe yanashaka. Yambwiye ko ari iwe. Nyine ni wowe Yemereze. yanashaka. Rero yamenerwa, ndakurekura. Ndekura nyine. Banzu yampe. Kugera iwanyu nangahe? Ni 10,000. Iyi shitani yavuye he? Shitani ni wowe wagihonewe. Ase bosi, uri kukizanira abantu bameze gutya? Kera. Ntuzange. Napfuye baba we, napfuye none. Cyane Kadogo. Singushaka. Sohokana. Sasa wamuzanye. Sohokana n'inda yiwaze. Wamuzanye. Oya, so. None winkurikiza iriya shitani bosi, bosi. Urabara imyenda wera ukuntu wafashe umuntu. Urabona ukuntu wafashe. Kanyibuka. Oya, oya. Asuzuguro kawe nakambeka. Ntabwo ngeragenda n'amaguru. Ngeragenda n'amaguru.